Abakomeje gukurikirana Venda TV 2, twongeye kubaramutsa, tubabwira ngo amahoro y'Uwiteka Imana akomeze kubana namwe. Muri aho? Muraho neza. Ariko hari team imeze neza ra. Se mu minota mikeya basi reka njye babwire ngo Kristo Yesu akuzwe, babwire ngo Yesu ashimwe, babwire ngo salamu alaikum. Sinzi amadini yanyu, njyewe niko nanjye asuhuza abantu, ariko reka tuhe umuntu umwe uhagarariye team abanza twibwire mbere yuko twanzika. Aho ufite mikoro, bishoboka ari we umuyobozi, yatwibwira. Nitwa Isabelle Kuraneza. Nkaba ndi umuyobozi wa Venda TV 2. Uri umuyobozi wa Venda TV 2. Venda TV 2 ikora iki? Ese ni igiki? Ni uruganda? Ah, Venda TV 2. Ni uruganda? Icyo kintu, iryo zina wadusobanura muri make, ikora iki? Venda TV 2, twarihuje dukina filime, tugakora ibiganiro, filime z'uruhererekane n'izirangira, n'ibiganiro Murakoze n'amafaranga. cyane, mama. Uyu munsi rero twaje tuvuye i Kigali, turaza Digidigi, Ruyenzi, Nyabarongo, turaza Bishenyi, Mugomero, twibona mu Nkoto. Haje nifitiye niyereye mu karifuti k'umubyeyi uri hariya, wa makanya gato akanyisohoreza. Turanaziranye cyane. Muguhe. Mama. Karame. Uraho? Uraho neza. Kristo akuze. Iteka ryose. Amaso saye. Iyi ntabwo ari aya. Ngushimiye akarifiti wampaye da. Ego, ni ibisanzwe, ngewe nkunda Akarifuti gutanga rwose. rifuti. Two nari gutegesha turasugira da. Abanyamakuru se muba mubasha kuba mwabura amafaranga ra? Ah, naje nawanga 100 mu rindi. Natwe mufite imodoka zanyu mugenda bakunda byantungu yavana, yenda waba wayisize ku bushake. Numvise nahamagaye mushiti wanjye, ambwira ko uyu musore ubwo muri bujye gukina, nuko wamumera nakasuhuza mushiti wanjye we, turaziranye cyane. Nagusuhuza. Bimeze bite ubusa? Meze neza. Amakuru? Meza. Kristo Yesu akuze. Iteka ryose. Niko twagusuye rero, ndashaka utubwire muri make. Nabanje kubategeza kugira ngo mubanze mukore akazi, mwari mwaje mu kazi ko gushootinga nk'uko mwari mwabitubwiye. Queen ariko ntabwo namubonye. Yari ntabwo twazanye. Queen wasanga yarahuye n'akandi kazi. Wari ubonye mu modoka se? Eh? Wari wabonye? Nawe nabonye mu modoka. None ndashaka kubaza muri aka kanya, Clever, wibonye ute uri mu bantu bangana uko? Kwanza mbabarira umunota umwe tuwihutishe. Buri muntu wese umuhe mikoro agenda twibwira Nta kibazo. n'izina akina yitwa. Reka mpere ku murongo. Hera ku murongo. Murakoze. Nitwa Fifi muri filime. Nkina muri team Venda TV 2. Kinira umumama, ukinira umukobwa? Byose. Yego, Fifi. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Mukantuheri Denise. Denise. Ariko muri Venda TV 2 nkina nitwa Keria. Keria. Ni team nishimira cyane, nkunda. Nyine nkunda akamwenyu kabo. Ko nawe uri umukobwa mwiza rero, uri mwiza pe, niko uri mwiza, si ukubeshya. Hari undi mukobwa nabonye, ariko redi shaka ufite abakobwa beza. Wajya abwira umuntu akageza kurambagiza muri Venda. Imana iba yadusize nyine, dufite Cyane n'ababyeyi cyane. beza. Uwo mukobwa naze mubwire nawe aze hano. Tukomeze. Murakoze. Murakoze. Murakoze cyane. Nitwa Jean Damascene Mugenga n'amazina asanzwe yanjye. Muri filime Ah, mukobwa sha. Venda TV nkina nitwa Cyamatare. Cyamatare. Ni izina rifite inkomoko. Saza yumvize ruhenze sha. Murakoze cyane. Murakoze, jyewe nitwa Bigabo muri filime. Bigabo. Nkina muri Venda TV 2. Amazina yanjye ni Kubwimana Jean. Murabizi rero, nanjye Venda TV 2 tukina neza. N'abandi kandi bazaze rwose. Ni ukuri. Turabishimiye, twishimiye Ni n'aba karibu. bantu twabonye. Ni Ngo nanjye karibu iwacu. nabishobora. Nawe wabishobora. Uzaze, Nabonye ni mukora karibu, ibintu ni bigoye da. karibu. Twe turakina, turabasitari. Ah, nzaza ndebe. Kamwe na bagenzi banjye. Abo bataruke ndabazi. Kwitara. Wa Murakoze. muhungu wanjye atangiye kwitara. Nitwa Dusabirema Marceline ubusanzwe. Yego. Muri Venda TV 2 nkinamo filime. Nkina nitwa Mama Kariza. Mama Kariza. Yego. Yego, urakoze cyane. Amaye umuhungu wanjye Kereva noneho. Murakoze. Kuri kamera. Nitwa Nzayinambo Seti. Seti. Nkaba ndi umukinnyi wo muri Venda TV. Yego. Nkaba nyine ndi agasore gato cyane. Cyane. Agasore keza gato cyane gacinze rimwe. Kandi uranegere na presidente ndi visi. Yego. Perezida wa Venda TV. Yego. Ifite umurongo ngenderwaho kandi iri ku iterambere. Cyane. Aba bantu rero tukaba twabakire kandi ni abantu twasanze ari n'abahanga. Aha, reka mukanya perezida atarabitubwira. Cyane. Wa mukobwa yaje. Yaje? Ni nawe ntereta, ni nawe ntereta. Seti, ntago wihangitse sha. Ntago wihangitse. Nawe twibwire. Seti ntago yakihangika koko. Murakoze, nitwa ubusanzwe nitwa Clementine Mukanyirigira. Ariko muri filime nitwa Nana. Nana. Ariko hari abantu benshi banzi tuziranye kuva zamani. Nana ni izina ryanjye. Okay. Urakoze Nana. Maze uri umukobwa mwiza. Urakoze. Urasa neza pe. Aha, twagiye kuri presidente noneho. President, turagira ngo uratwiranye. Twakoze twatinze kubera mwe muri mu kazi kenshi. Turashaka uduhe ishusho wabonyemo aba bantu. Umuntu uherutse ari umukobwa witwa Queen. Ubushiye dukwana yari yavuze ko mwari muri mu biganiro yuko iyi filime uyu muhungu azakina izaganyura kuri Venda TV 2. Ubu nibyo turashaka ngo abantu badukurikiye akanya bibaza se nibyo ese ko kwizanyura kuwa kabiri kaye kuwa kabiri n'umusibe ejo. Ubwo turagira ngo niba twizeye kuri shoot nawe nka president ibyo tubwa ibyo dutahana ibyo shira boss. Yego. Aba bakinnyi banjye nabakunze. Nabakunze cyane ahubwo wagira ngo bari bafite ahantu bakina. Yego. Ni ukubatoza mutuntu dukeya ariko ibindi barumva. Ibindi barumva. Barumva pe. Barumva nyine. Ubu turategereje tukazareba uko bizaba byifashe. Ngo muzakamuhemba ngo Kereva bitewe n'ibyo bamurebye. Kereva mukagiye guha abantu ubutumwa. Siwe Kereva. Ugiye guha abantu ubutumwa bwe bakurebe. None uzahembwa iki Kereva we? Dore uko akanura amaso. Uzahembwa iki? Kereva. Gira icyo ubwira abakunzi bawe bagukunze muri ya shusho bakubonyemo. Noneho kugira ngo nyine uzahembwe neza ugomba kuba watwinjirije. Yego. Twe turi mu kazi. Aha natubwire. Kereva ugiye kutubwira ibyagutonze. Ese niki cyagutonze ukigera mu bantu? Urabona abantu ba mama bakuze, abagabo biyubashye. Reba uriya ngo Damascene afite nyakubahwa, ubona ko ari umugabo rwose. Urabona ko ari abantu batuje basobanutse. Se wabibonye mute bagezemo ujagaraye? Rajabiriye niko twabyita. Ikibazo ukunda kunyibasira cyane. Oya turaziranye ariko ukunda kuvuga ngo narayendagiye. Oya nibyo wibonye ite nawe imvugo zikomeretsa. Oya ntacyo tuba tuganira. Oya se ko tuziranye shawo. Turaziranye. Ahubwo wibonye ute? Nyine ona ni ibintu n'inkoze bwa mbere. Mfite ubwoba. Yego. Bansubirishamo kenshi. Yego niki cyagutonze? Ni ugusubirishamo buri kanya bavuga imvugo ntazi. Kati subiramo. Yego. Ibintu byinshi ngo bafate ngo ntago nyine ubwo ni bavuga kati ko ni n'injangwe wabonye. Bavuga kati cya twiga. Babaza bati iyo njangwe iciye irimo irambagira. Turi kwiga ngo kati ngo ni ipusi ngo heni ngo ni inkoko. Ubwo bavuga kati ukatugira ngo ni injangwe. Ariko babinsobanuriye bavuga ngo ntago nyine nabisobanuriye bavuze ngo kati ni ugukata. Yego. Yego. Rero nageze baravuga ngo nagerageje niba batambeshya simbizi. Ngo nzabishobora. Wabwira iki abantu bakurikiye Venda TV aka kanya? Wabasaba iki kugira ngo kino kiganiro? Yego. Ni batanga ibitekerezo nyine mu hasi tubibone. Ko bambonye niba nzagaruka ubutaha cyangwa ntazagaruka. Yego. Ubwo nibyo bizatuma mpembwa nkuko mwabivugaga. Yego. Bakajya bampa 5 byanjye bya buri kwezi. Yego. Sibyo se? 5 zo ku kwezi? Sibwo hari yajya hasi yayo. 5? Okay. Mama Kabebe. Ndabona uzaba manager wa Kereva. Karabaye gukora 5 we. Reka mama Kabebe bagufashe. Ahubwo ubanza utazi kuba. Ngari gukora 5 ku kwezi najya Kereva koko. Wowe 5 koko. Mama Kabebe ni wowe uzajya kuri kotara ye. Ni wowe uzajya kuri kotara ye bizagenda bite? Ndabona ariko nzabikora. Niba ari ibyo ni 5 azasubire mu rugo. Azasubire mu rugo, nawe wayamuha ku munsi, wanayamuha wowe wanayakuba inshuro 10. Ayo ngaho koko buri munsi ngo uhangahe koko. Ibaze. Mba ndi mu rugo ariko se rega aka kazi ntabwo kaburanye nko guhinga no kwahirira ubwatsi bw'inka. Ibaze iyo wagiye guhinga nguha 7, n'iyo uri mu rugo nkaguha nka 3 nk'uko umunsi. Twariye inyama n'ubugari buryoshye. Ngo mwariye n'inyama. Ese bimbwira akanama y'abahita bagaburiye inyama. Akabati. N'ubugari. Clever. Bakwanye amazinga uyu munsi. Bazimaye nyinshi pe. N'ubugari. N'ubugari pe. None mwabonye gute Clever? Reka duhe mikoro Mama Kariza mwegeranye. Clever mwamubonye gute? Murabona ntabwo mwiriwe museka ko asutse cyane. Mwe byagenze bite, mwamubonye gute? Murakoze. Ngewe ukuntu nabonye uno mugabo arasetsa nyine. N'ibitwenge wigeze. Namwakiriye neza. Yego. Ni umugabo wakinisha scène iyo ari yose. Yego. Role yose yayikina. Yego. Ari comédie, ari prank, ari muri filime bisanzwe yakina. Yego. Ikintu cyose rero wakimukoresha, nta hantu namwe atakenerwa. Yego. Ubwo rero ngewe nishimye ko tuzakorana neza. Kandi yihangana amafaranga azaboneka. Yego. Amafaranga bwo arahari rwose. Yego. Mwabonye filime ari gukina izakundwa. Izakundwa cyane kuko uyu mugabo nta muntu wamwanga. Yego. Yo. Okay, twaha presidente ka mikoro gato. President twagarutse. Yego. None presidente uyu mugabo azakina yitwa nde? Ni Clever tuzi. Oya. Namuhimbiye twamwisize barabona. Barabona. Barabasi. Barabona. Barabona. Barabonyesha. Uracyabona. Yego. Uyu mubyeyi nawe yitwa Mama Gihozo. Mama Gihozo. Biramusa koko. Nanjye rero ubundi ntabwo nari navuze izina nitwa muri filime. Yego. Filime turimo gukina nitwa Mama Seti. Mama Seti. Rero buratwiranye. Nzaga nza kenshi kuri shoot ya Clever. Reka ubwo filime tutegereze igihe cy'umunsi ni ku cyumweru, ejo ni kuwa mbere. Kuwa kabiri rwose. Kuwa kabiri. Izaga icyo nka sangahe? Saa 6, saa 10, sangahe? Saa 6 zuzuye. Saa 6 zuzuye. Okay, murakoze cyane buratwiranye. Abari bakurikiranye Venda TV 2 turabashimiye ku kanya muduhaye mudukurikira. Twagiye kubagera kuri tele aho Clever yiriwe. Clever turagukunda. Sibyo mera mikoro Clever. Ariko nari nibagiye kubwira turazicishaho kuwa kabiri no kuwa gatanu. Kuwa kabiri no kuwa gatanu saa 6 zuzuye. Ariko hari nk'utundi tuntu mwacishamo hagati bajya batubona. Twaya tuducishamo ariko filime yo kuwa kabiri no kuwa gatanu. Wavuga nimero ya president. Hari umuntu ukeneye ko yakina filime, aho umuntu ukeneye kubindi bisobanuro wayivuga tukakuviraho rimwe. 07 07 82 82 47 47 87 87 12 12. Ba bantu birwaga babamagara abantu maze bise bamamagara rwose ngo nimbakinishe filime. Ngiye nawe nyinisha filime mwa bantu. Ngiye ndi umunyamakuru dore filime muzaga mureba uyu mubyeyi. Twaha Clever tugasezera. Clever ngaho gira ikintu ubwira abantu kugira ngo dusoze. Burishe. Igiki? Abantu bawe bazakureba uzahembwa utakoze. Kumva sezera abantu dusoze ikiganiro. Basezere. Yego. Cyo na basezere mbabwira. Babanze cyambere bavuge kuntu babonye nkina. Yego. Bizantera courage yo kujya gukina cyangwa se kubireka. Yego. Mu kimwe njya gusubire guhinga urwiri, sibyo? Wewe se guseka. Icya kabiri. Yego. Nshimira uyu mubyeyi buri munsi ku mutima ahoraho. Yaramfashije cyane n'ubu kandi acyamfasha cyane. Nawe ngabo nabo banyakiriye neza nabo nabishimiye. Yego. Nawe kandi ndagushimira no kujya unserereza cyane. Abantu rero bakomeze barebe izi filime ngiye gukora kandi nizeye ko nzazikora neza hamwe na Venda TV 2. Murakoze. Abari badukurikiye reka tubashimire nakagaruka Uwiteka abahe umugisha. Bye bye. Clever sezera abantu. Turamusezeye se?